Shaka Mana yanjye we, Mana yanjye, Mana yanjye, nk'ubu nari niboneye umuceri, ariko mfite mama uri Ese hariya. Tere. Mwiriwe. Muraho neza? Muraho. Uraho mama? Muraho mama. Amakuru? Ni meza. Ni kari. Mvuye ku kazi kandi nicara n'umubwire. Ntabwo, reka tube turetse kujya mu nzu kuko agahinda mfite kararenze. Nakiki se kandi, mwana wa? Ako se mama, iyo ubona ntangiye kugumirwa, ureba imyaka ngize, umuntu w'umukobwa ugize imyaka 40, abandi babyeyi bahagurukira abana babo, ariko we Ako se mwana wanjye. Icya mbere ukora ni ukwirirwa wambaye amashapure n'imidari. None se urareba ukabona Ariko se mwana nzabona wa- umugabo oya mpagurukira Imva mama. Kibondo cyanjye, si ukukwanga kandi ntiwihebe. Na kera na kare bararongorwaga. Ntiwihebe, ntiwicire urubanza. Iyo mu ijuru irahari yonyine, niyo ikureba, niyo ibizi rwose. Wikwiheba, uzashaka, uzabyara. Njye ndi ku cyizere kuko ndi ku mavi. Umva rero umubwire. Ubundi baravuga ngo nubura ubwenge Imana nayo izakureka. Ko nari mbonye umusheri kandi ntambona uwo musheri ari umuntu ufite gahunda, bakaba bandangiye umuntu uvura w'umupfumu, wanjyanye ukamerekeza nkagenda nanjye nkajya Mwana wanjye, ibyo bintu ko nkajya ntabyiye gucisha utuyuzi. Nagiye gushakana na so, ibyo bintu ntabyo nigeze menya. Wagiye ku mavi Kandi tugasenga, reka nkubwire, tukambaza Imana. Gusenga si ugenda asengera ikirangantego. Ukuri Imyaka kose. 40 yose ndi gusenga, narasenze, Imana nararambiwe. ishobora byose. Ikibondo cyanjye, Oya, ujya mama, muri narasenze, ni ukuri mwana wa, nararambiwe. mba nkwambuye. Oya, nawe Mba ndashaka nkwambuye umugabo. mwana wa, mba Nanjye nkwambuye. ndashaka umugabo. Aho bigeze, imyaka 40 ni myinshi, ni None se myinshi, uwo ni myinshi. mwanya w'umupfumu uzi ko ari uzaguha umugabo? Bandangiye Uzi ko uwo umuvuzi. mwanya w'umupfumu Mama, ari byihorere, uzaguha urubyaro? byihorere we. Wanyumva, kibondo? Ikintu ngiye ngusabye, ntuzanteze abantu ba bagore b'inshuti zawe, bwa bukecuru musengana. Sinshaka uzajya kubaneza. Wanyumva, kibondo? Urimire rye mu nda ryidumburemo, ntuzabanteze, ndakwinginze. Yewe Mana! Ndakwinginze, wowe byihorere mama. Ibyo Sawa. bintu ugiyemo Sawa. tuzaduhira, Nzaza kibondo. kukubwira uko bimeze. Sawa, ngaho, bye. Baba mangwa za data, ndabigenza nimwokagira Imana mwe. Ye baba, mbega urwo ngushije! Abo bahanya b'abatindi ntigeze menya, abo bahanya, Mana yanjye, umwana wanjye agiye kujyamo, noneho bagiye kumushyiramo za nyabingi. Ndarigushije, ndarivomesheje, mwokagira Imana mwe. Yo, yo, yewe Mana we, yewe simbizi. None si ibyo ko bidakora kandi? Ubu njyewe naza gupfira mu mujyi wa Kigali ngo nabuze business se? Nagiye kize gupfumagura nk'abandi se? Abandi birirwa bapfumagura ngo bari gutanga ngo imiti ngo ku babuze imbyaro, ngo no ku babuze abagabo. Njyewe se ni njyewe utazabikora? Ndabatuburira. Se nanone mu bapfumu bagira ifu imeze gutya? Abakiriya muri hehe? Nimuze n'utuntu bagira gutya. Abakiriya muri hehe ko mutaza? Njyewe naje gupfira mu mujyi wa Kigali? Ndayabakura amasha. Ni ibyo mwigize aho mwagendeye hose. Ndetse nitwa Mupfumu Ndera, izina ry'ubupfumu nditwa, oya we, ni Mupfumu G. Kaze kwa Mupfumu G. Uyu ni umuti, uyu ndavuga ko ari umuti, ndajya mubwira ko ari umuti. Iyi miti yanjye yaranamenze rero, niba yibone gutya, umuntu uri gusuzugura imiti yanjye nawe buriya ari bumbone. Abakiriya bari hehe? Mpamagara abakiriya nanjye sha. Muri hehe? Muri hehe? Muri hehe? Muri hehe? Muri hehe? Muri hehe abakiriya ra? Kandi Mana undinde abakiriya b'inyatsi. Kamanze nshyireho ibi ni iby'umugisha. Umugisha si umugisha uzana abakiriya, nawe uzana abakiriya. Iri kara ndajya ndiha abantu, babwire ngo baheze ku ishyiga, ngo bazava ku ishyiga. Mana yo mu ijuru, nubwo ndi umupfumu ariko ndasenze ngo mpe abakiriya. Ni umupfumu wa pirate ariko n'inzara inyiyiciye, angize ngo ni umukiriya uje. Ese imiti yanjye ntihagije? Umva ye, uyu munsi ndakorera umufungo. Ibintu byo kwirirwa mvuga ngo naje kugira ute? Icungo ni mama wanjye, ariko nubwo ngiye kuraguza mfite ubwoba we. Cesha urumeze kanihangane, ntabwo ndebe ko nazabona umugabo. Imyaka ngezemo ni myinshi, Mana yanjye, yewe ntawe ntazagera. Se noneho umupfumu wakabyara mwe? Ndahamagara, ndahamagara, ndahamagara. Mana yanjye. Ndahamagara, ndahamagara, ndahamagara. Yemwe abo muri uru rugo. Icara ahangaha mubyeyi, icara ahangaha. Nicare, nicare. Icara ahangaha kandi ntumvugishe amagambo menshi. Cira hano gatatu. Cira, cira, cira vuba. Bakurambere muri hehe? Bakurambere, dumwakire umwana wanyu yaje. Bakurambere. Ufite ikihe kibazo, muko? Ikibazo. Ufite ikihe kibazo, muko? Ikibazo mfite. Vuga vuba, vuga vuba. Dore nabuze umugabo. Wabuze umugabo? Ngeze imyaka 40 nabuze umugabo. Mama wanjye ndabimubwira, akambwira ngo ningomeze nsenga. Ariko ko ufite ubwoba, muko? Mfite ubwoba. Reka mbanze mbaze abakurambere. Narasenze. Ba databuja, ba databuja, ba databuja, ba databuja, amafaranga y'umufuragiro ari hehe? Y'umufuragiro? Nzana amafaranga y'umufuragiro. Zana amafaranga y'umufuragiro vuba. Yashyirehe? Shyira ahangaha, gira vuba. Shyira aho ngaho. Bakurambere, mufate 10% n'amaturo. Aya mafaranga ko ari makeya, ari makeya wa mukecuru? Aya mafaranga ko ari makeya rero wa mukecuru we, nimba uri umukecuru, umukecuru w'umukobwa. Ndi umukobwa, nabuze umugabo. Ibi bintu ngiye kukubwira, amafaranga ndi bugushe urayazana cyangwa ntayo urazana? Ntuce menshi, ariko ni ukuri. Kandi ubwo burakari bwawe dore nibwo buri no kunkuraho ibirungo. Wowe aya mavuta yo mu baganga urayazi aya ngaya? Ntabwo ndakaye. Wowe urankuraho ibirungo wowe kubera warakaye. Ntabwo ndakaye. Amafaranga ndaguca urayazana ngo uhereze umuti? Ntabwo ndakaye, ahubwo ni ibibazo. Amafaranga ndaguca urayazana ngo uhereze umuti? Nari mfite umusore urimo kunkunda. Yego. Ariko ahubwo navugaga nawe ukuntu bingenzereza, reba ko narongorwa. Uretse tubanze turebe icyatumye ugeze imyaka 40 nta n'umuntu urakubwira waramutse. Reba mo hano, gira vuba, ciramo, ciramo rimwe, ciramo rimwe, ciramo rimwe. Rimwe. Gira vuba. Kabiri. Uyu mukecuru uwo uraciramo kabiri. Uyu mukecuru urimo hano uramuruzi? Ari he? Uyu mukecuru urimo hano uramuruzi? Uyu simbona ari nyoko? Uyu ntabwo ari mbona ari nyoko? Iyi ni ifoto ye. Yaragufasha, aragenda kuzirikira ku nsina yo munsi y'urugo rw'iwanyu, arangije araguhamangira, ateraho n'inyundo n'imisumari. Mama wanjye umbyara se? Muko. Mama wanjye umbyara se mu nda? Uyu si mama wawe? Si ko ari we. Uyu ni mama wande? Ntabwo ari uwawe? Si ko ari we, yewe mbona dore ifoto. Reba neza. Ese mama niwe wankoreye ibi? Reba neza. Ndi kumubona we, ndi kumubona we. Uyu mukecuru mutwike mukorera iki? Mbega mama wanjye we! Ubu umubyeyi yaba agukunda akagukorera ibintu bimeze gutya? Ese mama wanjye burya niko ameze? Kumva akambeshya ngo arasenga. Mbega umubyeyi mubi, mbega umubyeyi gito! Amafaranga ndi bugucura yazana wa mukobwa we, wa mukecuru we? Nzayashaka. Uzayashaka waje hano uje Reka kugira ntabwo ute? ndi umukecuru. Ubu Nuko ugize nabuze imyaka 40 umugabo. se ubwo ntabwo washaje? Ubu nimbona umugabo. Ubu uracyabyara, muko? Turaguha Nzabyara. n'umuti, ubone nubona umugabo uzanabyara. Ahubwo. Aha hari akatsi. Wumva. Aka katsi aka bakita rubyara batatu. Aka ngaka nugera mu rugo uzabyara impanga, ariko urabanza uzana 100,000. Urabanza uzana 100,000 nguhereze umuti, ngende kamanze ngukure imyako n'imikoshi. Tega intoki vuba, gira vuba. Zimangatanya mu ntoki, wisiga mu maso. Mu maso. Ngukuyeho imyaku n'imikoshi, urazana 100,000, ubundi nguhereze umuti, ugende icyumweru kimwe uraba ubonye umugabo. Kandi icyo nzi cyo utagaruka gushima. Zana amafaranga hano. Rwose. Zana amafaranga. Ko afite kuri telefoni? Fata nimero, gira vuba vuba. Ufite telefoni? Fata nimero, zana hano nandike nimero. Ntabwo hano ari mu bapfumu, waje kwa dogiteri G, Dr G. Zana hano nshyiremo nimero. Fata uyu muti. Dore amafaranga nayashyize. Fata uyu muti ugende ujye uwushyira mu mazi ugiye gukaraba. Aka gafu urabona ahantu gatwara? Nyakira mu mazi. Aka gafu urabona ahantu gatwara? Nyakira mu mazi. Ugiye nkaraba. gukaraba, akugenda ugashyire ku musego wa mama wawe ahantu aryama. Iri kara kandi naryo ni ikara ryavuye kwa databuja. Uzajya uryisiga mu maso mbere yuko wisiga amavuta. Genda, genda, gira vuba, genda, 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 ihute, ihute. Ngo mbye ngo ndi kugira ute? Telefone yanjye iri hano. Niyo ngo ndi gushaka iki? Hey. Ya bobobo, iyi niyo bizinesi mu mujyi wa Kigali. Ngo umufuragiro, ngo ntibakire iki? Mana, wampaye undi mukiriya. Umuti wanjye se sinkumuhaye? Ndashaka uwundi, ariko yo nagende. Mana, mpa abakiriya. Ibyo ndanabimena, amazi aruzuye hano. Ninjye waje gupfira mu mujyi wa Kigali. Ariko di murasetsa. Kambe sizemo ibindi bikoresho, hari igihe nabona umukiriya. Kambe ndubutse njye kureba balance yanjye, ubundi nyibyinire. Mbega ababyeyi bo muri iyi minsi we! Nzewe kwa mama bayi bayi, ndayipepeye, nagumane n'ibye, ndamupepeye biriya rwose. Nge oya, ntabwo byazavamo, ntabwo byazavamo, ntabwo byazavamo. Buriya ndamumenye, ndamumenye, ndamumenye. Mbega mama we! Mana yanjye, mana, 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 mana! Mbega umubyeyi mubi we! Mana yanjye we! Reka njye kubwira mama Kibaye ko ngushije. Mana yanjye, mana y'isi n'ijuru we! Mwiriwe kwa Makibaya? Edi, biteze? Mama Kibaya. Ko mbona urira se, bimeze bite? Uraho? Ndi kukubwira ishyano nagushije. Ibihe se kandi, Tedi, ko najyaga mbona ha uri shapu shapura, nkaba ndeba wasuhereye? Mama Kibaya. Icara, nta kibazo. Nta bushapu mfite, mama mubi. Ahaha, icara nyine umbwire, gute se? Ndarebye mbona nta wundi muntu ngomba kubwira agahinda kanjye. Mbega mama, mbega umubyeyi! Wavuze ko mbona wasuherewe kandi najyaga mbona uri shapu shapu, ushyushye ushyushye. Icara nkubwire. Bwira nyine. Reba ukuntu ngana, nawe urabibona. Ndabibona. Ninze ngira imyaka 40. Niyo yonyine se? Niyo, ariko abantu nyine kubera burya iyo utagira umugabo urasaza, abantu bambara 50, 60. None numva ikibazo Reka. gihari. Nanone nta 60. Reka, bureka guseka, ariko ubanza unyumve. Uzi ko mama ariwe watumye ngumirwa? Ariko Tedi. Yego ko mama. Mvuye kumuvuza, mvuye ku mupfumu. Ni umuvuzi se? Ni umupfumu? Ni umupfumu. Ariko uzi ko wasaze? Oya, ntabwo nasaze. Warasaze, ni ukuri kw'Imana. Kandi banamunyeretse. Yesu, bateye uvuye ku inzuzi mupfumu ifoto ye. wa Mbonye umupfumu uzi no kuvura ibyubu. Uzi ko Tedi, ngiye niho ugeze? Uzi ko ngiye n'inzuzi bakazitera, Inzuzi? bakanamunyereka ifoto ye. Ifoto ye barayikwibye wakigo. Oya, ntayo bibye. Ku mwuka. Kandi ari amazi yarayashyize ahantu mu gasekuru, akavuguta umuti we, agashyiramo, agakozamo umuti, ifoto ya mama nkayibona. Nese ifoto yayinyiriye? None se umubonye arimo akuroga? Ndamubonye. Akuroga se? Mbonye ifoto ye nyine, ariko urumva we Ku mwuka. warambwiye. Mwagiye Umva muhumuka ukuntu ko. bigenze. Warambwiye ati: "Reka nkwereke umuntu wakuroze." Ngiye kukwereka ifoto y'umuntu wakuroze, nyikurure nyizane nyikwereke. Ariko uzi ko Ndamubona. abapfumu bajya bateranya ababyeyi n'abana? Oya. Ntabwo waduteranyije. Mama wanjye ko nabanje kumugisha inama se, nkamubwira ntimerekeza tujyaneyo, ntiyabyanze. Ariko se Ntiyabyanze. mama wawe ko mbona ari umunyamasengesho, wamujyana mu bapfumu akagukundira? Bariya abantu basenga jya ubagendaho gake. Cyane, Kuri reka nkubwire, harimo Teddy, abasenga n'ababeshyi. Noneho nawe Yego, urantunguye. kowe. Urantunguye, ni ukuri. Yirirwa kwa None padiri, si uwo yirirwa mu muganga macapule, ubonye yirirwa mu ameze ate? midari. Niba ari umuganga, niba ari Aravura. n'umupfumu. Ahubwo nawe uzaze nkujyane. Ameze hateze? Ego ko. Ariko buriya rwa rubanza rwanjye yaruvura? Ego ko, ako kanya ampaye umuti wo Arabivuga kwisiga. ariko ukagira ngo murafatanyije. Oya, nambibonye, aravura. Ampaye umuti wo kwisiga, amuha wo gukaraba. Ambwiye ko mu minsi, mu cyumweru kimwe, ndaba mbonye umugabo. Ese uramubonye kugira ngo umuhe ubuhamya ngo Oya, nzamubona, byo ndabyizeye, kubera ko ukuntu amvuye n'ibintu yambwiraga n'ibyo yankoreraga, njye nabibonye. Muri iriya Nabireba. sambu yanjye bandiganije Ako yagaruka? kanya yagaruka. Wowe ahubwo ushaka uburyo nkujyanayo, yaba mu gitondo, yaba Ese n'aka kanya. baguciye miliyoni zingahe? Ntabwo ari menshi. Nangahe? Nanjye nakoze utufaranga ntubikarega. Umuntu yarambwiye Ko ati: kubajugunyira ugenda ubamena? Ntabwo ari ukubajugunyira, nciye 100,000 byonyine, ibyanjye byose bigatunga. Ngo ibiki? 100,000. Ibi? 100,000. Tedi, urarota. Ntabwo ndota, ariko mbese ubu ngiye kugumiza gutya ntabyara, ntashaka? Ngiye urabona bishimishije. Maze ntiyaca 500 kuyamuha. 100. 100,000 se ni amafaranga menshi? Ugiye kujugunya? Akanshakira umugabo. Ariko urasetsa ye. Ariko nawe urasa. Uzi ko reka Uzi ko nkubwire. usariye muri iyi Wowe mujyi. ihangane, uzaze nkujyane. Wowe nurangiza, numara kubona ibyo, cyangwa nushaka uzajya ndi rubanza urebe ibyo yankoreye ko bitungana. Ariko waba uri gutinda. Waba uri gutinda. Ubu se ngiye nka mu 1000 ntabwo yangarura. Simbizi, wowe uzaze Uzajyayo mujyane. koko, nanjye koko. Uzajyayo. Ubu koko ngende Ariko koko. nawe upfusha watabyaye, ariko mujya menya kwihagurukira. Ubu si Imana yo mu ijuru turayigaye koko aka kanya? Tedi koko, wari umbwira Imana Ibyo ni yo mu akazi ijuru. kawe. Imana yo mu ijuru dutangiye Ntabwo kuyigurana nyigaye abo Imana, batindi ndayisenga, b'abapfumu. ndanayikunda, ariko Imana baravuga ngo nubura ubwenge nayo izakureka. Imana ishobora byose we, yaba data we, ubu aka kanya turayibagiwe. Ntabwo twayibagirwa. None? Nayo tugomba kuyikunda, tukanayisenga, tukagira gute, ariko tukamenya n'uburyo bwo kwivuza, tukamenya ubwenge. Reka rero nkubwire. Ni ngombwa ngo tujyane? Nkagenda nkakwereka. Kahanyereka. Wandangiye yose izo mperekezanya. Urahitamo Izo ibyo ushaka. mperekeranya ariko Nzagenda amagutungira agatoki, hari icyo. Uzahantungira. Tugenda ahubwo nonaha. Aka kanya se? Ariko Teddy, birandwaniramo kabisa, yebaga data Umenye we, ubwenge, Mana yo urabizi mu inshuti ijuru we. yanjye. Kandi Kuki? uzagira ubibwire, tujye dukora ibintu ku ibanga. Iyo ijambo ryasohotse rikamenya babiri batatu, na mama nabimubwiye, nabwiye ntumva. None se Mureba ko nigiye wabivuje? kwivuza. None urumva ko atari heza ahantu Ni ushaka umuntu kujya wenyine? wanjyanyeyo, ni umuntu wanjyanyeyo, nawe abona umugabo Urumva ko bamurangira. atari heza ahantu ushaka kujya Wa mugore wenyine? w'inshuti yanjye. Nuko ye. Wa wundi wo hariya hakurya. Are. Kabahima. Ego. Niwe wanjyanyeyo. Utyo? Yari yaragumiye, yari yarabuze umugabo. Ntamaze kubyara kangahe? Wabonye ukuntu yakize? Niba Ariko avura mwagiye gusa, mu ariko rugo. nta bandi. Avura n'abandi, ariko wowe ngwino tugende, ufite ubwoba bwe. Ubwo ayo masambu Ngwino ibintu tugende. ni ibihwahwa, ariko Ngwino tugende. Aha. Ngwino tugende, ngwino. Ariko ubu se ndakwanga? Ubu se njye nakujyana ahantu? Wowe se ubonye ngo biciye uwo mugabo se wamubonye Njyewe da? najyanyweyo n'abantu. Waramubonye? Najyanyweyo n'abantu bafite ubuhamya. Nanjye reka, ntabwo ndi ikigoryi, ntabwo najyanywe nabanje guperereza. Ntungezeyo, yewe ndabizi rwose. Nagutungira agatoki. Ntungezeyo pe. Ngenda genda ngutungire agatoki, ntituri ngaho hariya. Komaho kagira Imana kugira hose nangahe mbona igihe biranandwaniramo se. Nangahe se y'iki ko ari aha ha? Ariko wowe ndakubwiye ngo kandi uzangurire. Ariko aha mu Gahegeri niho hari abaganga. Ariko Wowe ngwino. oya, reka ngende nkubaze. Ngwino ese, wagira ngo bajyane ize Ibintu bya rwihishwa, ngiye ntabwo ngewe njyana. Umuntu uzajya ngo abe muri etaje, ariko urasetse. None se amafaranga mumuhajya hehe? Mbabare uhanyereke cyangwa nisubirire. Buriya biriya nibyo ngiye kujya muri biriya birase ni ibiki? Ariko urabona biriya atari imivumu n'imiti bigasa n'ibyose. Barankubwiye, ndakurinda, ndakurinda. Ngaho ndindira aho ngaho. Ndahamagara, ndahamagara, ndahamagara! Muri hehe? Muri hehe? Muri hehe? Bakurambere, bakurambere, bakurambere! Niriwe. Icara ahangaha, icara ahangaha, gira vuba, icara, icara ahangaha. Siwe mbwira, icara aho inshuro eshatu. Inshuro zingahe mugabo? Wiriwe. Icara hano, gira vuba, cira inshuro eshatu. Bakurambere, bakurambere, mwakire umwana wanyu yaje, mwakire umwana wanyu yaje. Ufite ikihe kibazo, mukecuru? Ufite ikihe kibazo? Ikibazo mfite uragishobora se Ikibazo ufite ni ikihe? Njye Byose birashoboka. Njye mfite ikibazo cy'isambu yanjye abantu bantwaye. Isambu yawe byagenze gute? Vuga neza kandi Barambuguje witonze. kabisa. Yego. Ni ahantu nari narashatse. Ibyo bigenda gute? Hama dutandukanye n'umugabo, iyo sambu nari narayiguriye, arangije bene wabo barayinyambura. Uwo mugabo se? Turaburana, barantsinda, barayitwara, kandi mu bigaragara yari iyanjye. None urifuza iki? Ngiye ndifuza ko nabona isambu yanjye, nimba ugenda ukayizana, nimba ugira ute, kandi simbizi. Zana amafaranga y'umuvunjaguro tugufashe. Make se kandi? Zana amafaranga y'umuvunjaguro, umufiragiro ntawe uzi wowe? Umuki? Umufiragiro ntawe uzi? Bazana angahe? Ntabwo dogiteri bamuvugisha amagambo menshi. Zana ayo ufite, ayandi urayazana nyuma. Akira. Undi nta nubwo wari kuyama. Abakurambere, mwakira ituro ry'umwana wanyu. Wowe kuri kwikanga wabaye iki? Uyu mugabo rero, amafaranga ndi buguce urayabona, amafaranga naguce urayabona wa Isambu se? mukecuru. Yaje wa mugabo wowe. Isambu uzayibona, wowe wigira ikibazo, uzayibona. Nzayibona. Uzayibona. Nzayibona. Uzayibona. Mbigenze Banza neza. utege intoki hano, zimangatanya, wisige mu maso. Umva rero, iyi sambu kugira ngo igaruke hari ibintu bisabwa kandi uzagenda ubizane, uzane n'ayo mafaranga. Amafaranga urayabona, 200,000. 200 yose? 200,000, isambu yawe ikagaruka. Isambu ntabwo ari miliyoni. Nta muntu uburana na dogiteri. Wowe 200,000 urabibona? Ubu se wamba 200,000 urabibona? 200,000 urabibona nuko? Waretse nkazayazana nta Oya, shaka amafaranga, shaka amafaranga. Ntabwo ari ngombwa yo mu ntoki, no kuri telefone turayatora. Ni ngombwa ngo nzayazane ryari se? Nta telefone ugira ubundi wowe? Ndayifite ariko. Nta mafaranga ugiraho? Ntabwo ariho. Telefone yawe iri hehe? Iri mu rugo. Umva rero, ngiye kuguhereza imiti uraba wifashishije. Ntugire ngo iyo miti ngiye kuguha iragenda ihita itangira gukora. Irakora ari uko wamaze kunkandira akanyenyeri ku mafaranga yanjye. Urumva neza? Urumva neza? Wangabanyirije. Ndi kukugabanyiriza se? Kwa dogiteri baragabanya, hano ntabwo bagabanyisha. Wowe hano ntabwo bagabanyisha. Akira iri kara ni iryo mu bwami bwacu. Akira iyo sambu ahantu iri, uzagende hepfo ku ntangiriro ahantu ihera. Ariko uri kumva wowe? Iri mu bweyeye. Uzagenda Iri ku mu ntangiriro bweyeye. ahantu ihera, ushyireho iryo karo rirambikaho. Nurangiza uzafata agacupa k'amazi nk'aka ngaka, ugende ukanyanyagize mu isambu yose. Uziyeranje agacupa k'amazi gakwire mu isambu yose kandi isambu itohe. Sinzi ukuntu uzabigenza. Kandi ikindi, nurangiza uzanzanira isazi yabyaye impanga inshuro eshatu. Uzayibona? Enye. Isazi yabyaye impanga inshuro eshatu. Iwe. Ugenda unkamire igikombe cy'amarira y'ingona. Urabyumva neza? Ibi bintu nzabibona kuko ubu Ceceka aho ngaho, mbanze nguhereze umuti. Uyu muti nawo rero uzajya ugenda uwutwaye ahantu hose ugiye, ugenda uwutwaye kandi utanawurekura. Mu ntoki gutya se? Mu ntoki nyine. Aka gafu nako rero, aka gafu urabibona, ni agafu basya mu mabuye atari ay'inahangaha mu Rwanda. Akira. Ufata n'ubwoba wowe. Nayahajya yeheze? Ibyo ntabwo bikureba. Iyo fu ndakubwira icyo uzayikoresha. Iyo fu kwanza nzakikubwira wazanye, wohereje n'amafaranga. Uhita umpamagara kuri telefone. 200,000. 200,000. Genda vuba, genda, genda. Yewe we, uriya we nintayabona noneho ndamumanikira isuka. Ko murasetsa, naje kwirirwa nisiga amafuse ngo njyewe ngo ndi gukina. Reka nyabure, ariko mba mbahabuye iyo po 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 ngo amafungo basenga mu mabuye y'agaciro. Umupfumu w'umuraperi ndagarutse, ndongeye ngiye gushimira Imana. Nageze i Kigali nsanga bikomeye, mfata gahunda yo kwihangira umurimo. Ndavuga nti ngende ntera agatebe, soroma utwatsi ndabavugutira, ntera agatebe, nshinga amanyo, ngo uwabuze urubyaro zabyara batatu, uwabuze umugabo azabona bane. Iyo po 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 itu mugende murakaza iyo abandi bagiye. Ngo ndapfumagura, nta n'undi mukiriya nshaka ariya naye umubyizi ndawubonye, ngo ni Dr. G. Hey.